ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero indamutsa rya RBA ryabategura umukino witwa Nazanzu zubatse hanze. Wanditswe na Niyonteze Fiacre unonosorwa n'itorero indamutsa. Mu mubwiriza haranditse ngo byose ni ubusa. Ikitari ubusa ni iki? Ubutunzi bw'isi abantu tuburebera mu bifatika gusa, ariko ibyo si byo bitugira abatunzi gusa. Niko nutunze imodoka, imisozi, inzu n'amasambu yahuguje, akaba abayeho aberewe n'umugayo, ubwo akwiye kwitwa umutunzi. Nyamara iyo wimitse umurava, ukuri neza n'urukundo, urapfa bikaguherekeza. Naho ni wimika inabi, ikinyoma n'amahugu n'ibindi bibi ntarondoye byo, uzaba ugundira urupfu, kuko mbere y'uko upfa bizabanza bikwica uhagaze. Dukurikira umukino. I'm welcome. Ngo welcome? Muvunyi tumuka. I'm welcome vano. Nibyo kunkomangira ku rugi kandi uziko ntare nirongoriye ubwo ubushaka iki? Niko uje gutora ubusurira hano wowe. Anje gutara abasarera. Hari mu byawe welcome ntuzi nicyo bivuga urapfa kuvuga gusa. Nakubwenga welcome. Ibyo wivugishwa ibyo gusore. Genda. Bakubwiye ko welcome ari tumuka uve hano rero. Yewe ndakumvise nacyo. Ibyo ubundi ibyo by'ubusura wivugisha byo nibiki? Ni gute watinyutse guhemukira mutima mumaze iminsi mufatanya? Ziba. Ko nzibe? Ibyo se ninde ubikubajije? Nako ibyo simbyivangamo ntibindeba. Reka mvuge ikinzanye ubundi ni wa mugani wawe welcome. Siko bivuga. Welcome. Wari wanze no gufata telefone. Niyo mpamvu nitabishije amakuru. Ndashaka ko dukemura ikibazo dufitanye. Urumva neza? Ariko ngiwe nta kibazo mfitanye nawe. Nyagasani ute mfitanye nawe kibazo ariko ko bariho ibi ni ibiki urimo kunkora nk'inshuti yawe koko kuko ibi ni ibiki ndakubaza ariko se wowe kitumvikana niki wafasha amafaranga twumvikanye ukamva mu maso ngewe muvunyi ntinyuke mfata ibihumbi 200 muri miliyoni 20 twakoreye arewe kandi nayo yabura barakubeshye fata amafaranga barakubeshye niko nkubwiye bambeshye iki kunaye mu buriro ukaza gutonga naha ariko se yuse niwe mugore cyakora ni wisondetse da mbona se agize ni mwiza ariko arakuze nicyo yankundiye nanjye kose ibintu byo gutukana ahubwo ze waramutse umva nushaka ureke no kunsuhuza n'ubundi sineze kuzanya ahangaho ibyawe byose ndabizerega shanti yarabimbwiye wa muhemu ngo ngewe ndi umuhemu n'ibihemu ngo ndi umuhemu nasone umuhemu rwose uyu mugore wazanye hara kandi se ni njye ubaye umuhemu uri umuhemu wa mugabo we n'ubundi we ni gute ushaka kurya ibyo utavunikiye umva mbese ubundi se kuki ugira inshuti z'amafuti bariho abantu nkabuhurira he nabo ko nanjye sinzi uburyo umva naje gukora isuku mu buzima bwawe ngiye gukubura ngiye kugira umugabo mucyo utarangwa n'akajagari siba rwose sheri nanjye sinzi impamvu menyana n'abantu bimbwa nk'aba ngaba ego ye abantu bimbwa umva shamuvu fata 200 nibyo wakoreye welcome mu buzima bwawe umva ndakubwiye ngo ibyo bintu wivugishwa byawe ruka utazi nicyo bivuga ngo tazi icyo n'umuzungu imyaka 4 uramase genzi icyo bivuga nakumvise ndakubwiye ngo umva ntacyo reka mbega fifi ngewe nta cyongereza nzi wowe urakizi ngaweraka umva ngewe ndakubaza ngo nakoreye 200 mu kiraka twishyuwemo arenga miliyoni umva bariho ntayo nafata uyihore ntayo nafata bisubire koko kuzi ko ya mafaranga nayo narayapangiye ubukwe none kuko ibi bintu ushaka kunkora nibyo ngo gukora ubukwe se n'itegeko yegora urabona se tutishingiye
ubundi se nigute upanga ubukwe amafaranga y'umugabo wanjye hakurashira isoni ko nyamara nutayafatura buri ntama n'ibyuma muvunye mu kuri rwose aho abagabo basezeraniye niho bahurira urumva bari rwose tugabane inyungu ufate miliyoni 10 nanjye fate 10 nkuko twabisezerana wowe baguhe miliyoni 10 ubundi nyine nikorera ubukwe ndebe ko nagura n'akabanza nubakene ariko hari uwo mugore muzafatanya ku murongo yegora njye mfite abijuru wanjye sha umugore mwiza mbira amuwerikamu akansubiza neza ati welikamu akanama n'ububiso inzobe nziza cyane umugore urusha inzobe inzora umugore ukuzuza ubwenge kandi w'umukozi umugore w'umukire ufite cyencyo i Kigali arabubwira ngo amuwerikamu abakire mwamenyanye sha ndakubonye cyakora numbonye abakire mwamenyanye abakire tumenyane sha uyabijuru wanjye si nka bwa bwana bw'ubwarimu kazi ngo nizamutima ariko barihuta numva nakomeje gukorohera ariko bariho kuki mutima muhemukiye ko kuki wa muri uyu mutima n'amafaranga warangiza ukamujugunya ko wamusimbuje uyu sura nari umugore mubi ariko wa mugore umva niba uri n'umukobwa simbizi nawe azaguta nk'uko gatabwe kugasika kubwe n'umurugo umva wa mugabo kura hano induru wiyame kura hangaha induru ubundi sibyo birakureba zitwa induru ariko iravugira uko ahubwo sheri ubukobwa nk'ubwo buza kwishingarazaho warakoze kubukosa yego rata sheri umugore nuzi ko amafuti y'umugabo ari bwo buryo bwe hari ababivuze ukuri cyakora ngo ibisabye birasabirana none namwe koko ndabona byarasabiranye ariko barihuta ariko bihuta bagusize ureba kuzi neza ku isoko ryo kugemura ibikoresho byo kubaka muri kiriya kigo cy'abazungu ari nge warishatse nyuma hagushaka ngo dukorane nk'uko twari dusanzwe dukorana koko ni wowe ufite kenkayori iyo nabonye kiraka cyanda vaho ngaho ngo mu kigo cy'abazungu wasize kuvuga mu welcome ubundi se kubyumva neza ubivuga neza ko kenkayori ari yanjye ni yabarihuta wanjye bariho iyo menya kuzanyigarika nari gukorana n'abandi nukuri kose twari twarumvikanye ko inyungu tuzabona tuzayigabana kandi twarabaze dusanga twabonye miliyoni 20 n'izinyungu atumva mu maso ngo twarumvikanye byanditse he koko kuri iyi nshuro ubaye rusisibiranya neza muvunyi ya mu welcome ayo welcome ariko ibyo byongereza wabyigiye ubundi ariko bariho kuzi ko nakwizeye nk'inshuti kuki mpumukiye kuki jyana tu sinka inshuti yawe wagisambo ninjye ubaye igisambo urabeshya gusa ngo wavuganye n'abazungu wagira ngo ndusha icyongereza n'igifaransa hari icyo se wigeze wumva vuba bose wari kuvugana n'abazungu mu rohero urimo wowe mucafu cakarafu ivuga ururimi rumwe nk'urw'ihene wari gushobora kuvuga mu welcome kandi koko ku mashuri yawe atana abanza warize atiga se byose ninde ubikubajije money I have are money ovumisha money I have are money piribe cyose no kivuze ubwaka wa gatanu reka nkwereke nayo nize sha kanya kwereka bariho waretse kwigiza nkana uvuga ibyongereza bya fake utazi primaire umwaka wa gatanu waragije urivugisha ariko sinjye wagusemuriraga ubwo urabyiregagije subiza se ariko uzi ko wamaramaje nkubonye ariko basi se reka ibyo gutongana mbireke wampaye mu miliyoni 5 nibura wowe ugasigara na 15 abatindi nimutara no kwifuza koko miliyoni 5 zikize kuko wakoze iki shakarafu fata ibihumbi 200 nibyo twumvikanye niba byanze kandi niba byanze 200 yavuze ngo amuweri what amuweri koko bariho wirengagije ko nari maze n'iminsi ntafite akazi koko naguhaga n'ibindi biraka tugakorana basi gira impuwe ugiye miliyoni 2 ebyiri 5 mbireke shere cyakoze uri umuntu mwiza pe umva ari nge
iki naba nanagikojejemo urushyi rwiza kirimo guha amafaranga kikaya umugore mwiza nka mukuru umva njyewe muvunyi sinakomeza kwinginga abana b'abantu bose uri umwana wiwe umva ndakubwiye ngo njyewe nzinginga Imana gusa urumva reka nkubwire bari urakoze sha ndagiye kubaho kwimishwa isi muheza agaca ibyo bimenye urumva kandi by'isi ni ubusa uzabisika n'ibyo 200,000 umva mubigumane njye nagiye ariko abatini no gutega abaherwa iminsi we ndakubwiye ngo ni iby'isi namwe kandi murabisi niba wasabije tubimenye niba yegora umva ngendo uw'isi nkaba n'uw'ijuru wewe yego ubwo rero ukabutsibutswe 200,000 nabire genda uguziguramimye barimo bamushinya we wajya kugwa ku gasi bariho mbigusubiriremo n'iryo rikecuru ryawe ndagiye gakecurira ubusa ariko Imana izaguhana kandi izaguhana amagambo reka nigendesha genda ayiwe Imana sizampana kuko namenye ubwenge umva uhora mbisa buri munsi ariko narakubaye ntuzi na Bibiliya Imana muri Bibiliya bwayo iti nubura ubwenge nzaguta urumva nakubwiye ngo wenda ndabona nta nubwo ufite nyamara izaguta wowe ibyo se wivugisha ngo uzi ubwenge Imana yabivugiye hera byanditse ngo byanditse cyangwa hari uzi kundusha Bibiliya sha urarambura ugakomeza ukarambura uhagera ukabibona nyine ibintu bitazi Bibiliya bibura ubwenge bwo gushaka amafaranga warize cyakora koko sha umva ubwo bwenge bwo guhuguza urumva ari ubw'Imana koko ayiwe mapagane gusa gapanagurike ko kigenda mu bipantaro bibi gusa umva welcome nakubwengamo welcome kuva ukinjira ntiwumve ndavuze ngo toka kure urumva n'ikijyaniye cyanzwe ndacyemeje ngo sinize ratasheri ngewe narize kihorera nicyo kinjije sinzi wajyana icyo kinatekereza ubundi se waba udakijijwe n'injiji nk'iriya yizera abantu nta by'amasezerano ukazakizwa nande koko ragenda bari utarazanye umugore mwiza kandi uzi ubwenge pe umva ndabakiranye karabaye ahubwo banseka ngo nazanye umugore unduta ngo igike yunduta inzozi zanjye zo kubaka inzu muri ubu mujyi rwose ngiye kuzigeraho ntagotse utanavunitse sheri rata bijuru wakoze kungira inama yo guheza uriya muginga ari amafaranga rwose urakoze sheri mutima kingura mutima kuko yabaye iki ko ataza ngo tujye ku kazi aho nyuma yo kumva ko barihuta irongoreye ndi umugore kandi yaramuriye umutima n'amafaranga ntiyahuye nta kabuza agahinda kamurunduye we ubu se mpamagare muvunyi tumene urugi reka nkomeze mpondagure ni kare rwose ntiyaba yagiye na telefoni ye se ko yavuyeho mutima we mutima wambabarira ugakingura koko niba uri muzima mutima wipfa kingura erega sindapfa muhorake ndacyahumeka disi ntabwo yari yapfa ngo mu maboko wigwa hasi muti ibi wakoze ni ibiki wabigerageje ute koko ndapfuye we uhondagura cyane urugi kwawe no kurira nibyo bitumye mva ku izima ijwi ryamvugiyemo niyumvamo ko utameze neza mbere yo kujya kwigisha ndatekereza ntereka nkunyureho ndebe uko waramutse none ndebera uko umeze kuko watinyutse uriyahura kandi nawe narabikubujije muhorake karame ndarenze ku nama zawe none ndapfuye we ndapfuye mu nda harimo kundya we harimo ikintu kirimo kunkatagura ariko se wanyoye ibiki koko muhorake nimara kuryama nabuze ibitotsi ntangira ntekereza ko ubuhemu bw'uriya mugome barihuta
kanya nka 11:00 nibwo nafashe umwanzuro wo kwiyahura. Nanyoye ikinini kimwe navanze n'imiti yica ibinyenzi hano muri iyi nzu. Nyumvira ni ukuri kose ibintu byose wavanze. Nazi ubuzima we. Wampemukiye pe. Ariko kuva mu buzima biraryana we murakeye. Biraryana nyine. Ubu se kutakwigenza ngo tujye kwa muganga. Na moto nayo ntibyashoboka. Nako sinanaguheka ngo ngushobore. Ubuse kuko ndabigirana. Ndeka nipfire we murakeye. Atekereje ukuntu natsi inguzanyo ya 5,000,000 nkayaba arihuta. Ambeshya ngo tugiye kubana. Yarangiza akizanira undi mugore. Nkumva none ukuntu yari yarangize nk'umugore we. Iby'isi birashakwa sheri. Ariko amagara yo yaraseseka ntayo. Ariko urupfu ruraryana we. Yamenya ko ari ukwiyahura biryana sinari kubikinisha. Ndapfuye we. Ejo sinakubwiye ko na sheri wanjye kiriya gisambo ngo nibarihuta cyamuhuguje 10,000,000. Ubu se ntiyabyirengagije. Ubu dufaranga dukeneye narizigamye siko dutezeho byose. Ngawe n'umufunyi muzi kwihangana. Aho mana nyagasani we. Ndagamfe. We ndabigenza. Inshuti. Ayo nyagasani we. Doratangiye no kuruka amaraso we. Mutima arampfanye we. Mutima arampfanye we aziziri yangegera ngo nibarihuta we. Ubu se ndahamagara ndabigenza nte mana yanjye we. Sheri ni ukuri kwimara gupfumbatwa nawe ntaho bihure no gupfumbatwa nabarihuta. Uri umugabo mwiza shanturi inyanda. Nturi nkarurira abaturage ngo nibarihuta. Ibyo rukora byose rero kujandajanda wajya ngo sinzi ibyo kibakira. Ibyo bintu ndukuvuga ni ibiki koko? Ngishimo byacu ushaka kubivanga miliyambwa. Oya sheri. Bra rero. Ico negereje nuko mukura ifaranga gusa. None se sheri kurakaye mpabarira basibyo. Ndakubabariye sheri wanje. Ngasheri rankunda. Rero bijuru umugore wanje mwiza nkundaga cyane. Yego ma. Nuko ari ukubura uko nagira. Naho nari nkwiriye kugusangira na bira bisambo gose. None se nyine ko dukeneye inzu yacu bwite. Kandi rwose ubu bufaranga bw'intagwira bw'ini Kigali ko bitatwubakira koko. Ariko rero buri ikimero cyawe ciza wimerere nico cyonyine dutezeho inzu. Naho ibyo kuvuga ngo tuzakora ngo dukuturu gukorera muzeheru Feredi ngo bigeraho ngaho tubona inzu yacu muri Kigali cyangwa mu zindi migi biragoye cyane. Biragoye pe. Yemwe gusa gutegeza umugore wanje ibindi bigabo mana yanje. Mana yanje. None se ko ari umurimo utagaragaza ubwone urumva byaguteranya n'inyoni koko kandi sheri Kigali wisheya wana nawe ujye umenya ubwenge. Ndi kubyumva. Kigali wisheya. Ukubasaranganya sha. Abagore beza sha n'ubundi abagabo b'inkubiswe nuko nguko bigomba kugenda. Byagenda kose abagore bacu nuko basaranganye n'abagabo babakire. Ntabwo se waretse itiko. Hari umukire wigeze umfatana nawe. Tawa rero. Nako naretse nabiretse nabyihoreye katubibireka. Ndabana ntazi. Ahubwo si niko. Ngubu waje kundaza wamubwiye ko wabwiwe arihuta kugiye hagana. Ngeze n'umwana. Namubwiye ko naje kugenzura umukozi wanjye muri Kenkayori Kigali. Uzi ukuntu anyizera. Naho kizi ko shaho waje kwifumbatira umugabo. Igishiraho umugabo wanjye nkunda. Umva rero nkubwire. Ariko yegeka ahubwo mutwe we gujana kuri. Umvaze. Mukore ifaranga kandi uri mukureho ritubutse. Ubundi tuvayo vuba. Sibyo? Kubera ko rero nanje buri udahari kwihangana birananiraga cyane gose. Mbese nyine shenda gukumbura gape.
shanda kumva sheri wanjye ni ukuri ariko nyine nawe mu gihe ntahari ntugafunge ngo urumize urumye nyine mfizi rega ntiyimirwa wowe uzasibe kugura indaya abagore b'ubuntu muri Kigali baruzuye kandi upfa kwibuka agakingirizo gusa yemwe rwose nkunda gukuntu twiberagaho nk'abasani mu bwisanzure mu mahoro n'umudendezo sibyo byiza uzi ko wagira ngo ni ya kupure y'ibisambo byabayeho mu mateka ga kera g'isi bitaga ngo ni Boni undi bakamwita Kiride abo nabo nzi pe gusa nyine niba baraharaniraga inyungu z'umuryango wabo nkatwe nabo bapfa ari intwari rwose reka natwe turimo guharanira kubona aho gutura nk'umuryango sheri ariko rero natwe turi intwari cyane pe sheri ariko rero ntuzamuha umutima wawe rwose ngo usange gusa nzamuha iki ruriya rudogo se rwatsindira umutima wanjye gute sheri ako sheri koko nje nzamurya inoti ahubwo murye n'umutima nareba nabi umva barihuta ngo mbe mukureho amafaranga yagura inzu tu uko byagenda kose haragageraga mukureho arayafite muri za miliyoni wambwiye muherutse guhuguza inshuti ye ntuzatuma agira ikintu na kimwe aziguramo si ubundi wava nago ngago akaba ari guzana bikagira inzira itonda ariko wihubuka sheri uretse gatanyizere cyane ubundi nzakukumba amafaranga ye yose tugomba natwe kubaho nezereka yewe ubuzima bw'Ikigali buragoye mana yanjye cyane nuko noneho kuvaho Kete yatangiriye kwiga ubuzima buragoye pe kiriya kigo yigagaho twishuraga ibifaranga byinshi cyane birakabije birafaranga aya mahirwe rero reka nyakoreshe nibura tubona amafaranga yagura inzu ubundi abana bacu babe heza twe dusigare turwana no kubona ibyo kurya n'amafaranga y'ishuri gusa yewe bose n'ugunda yikode mana yaje imaze kongera nanjye ntye pe mukorera amafaranga twigurira akazi ugera vuba Imana yaduje nabarihuta ari dufiteho umugambi mwiza sheri humura rwose ariko kwibuka ukuntu yaje kurangura muri Kenkawuri ugahita yiyitirira cyane iyo mbyibutse ndavugaga ni mfite umugore uzi ubwenge bwinshi cyane pe nanjye nabitangiye bikino mbona arabyemeye igitekerezo cyo kumutubura tukinozo injiji gusa cyakoze nta n'ubwenge agira ukuntu atari yamenya ko turi abakozi ba Ruferidi biratangaje cyane yari kwibwirwa n'iki se ko Ruferidi aba yibereye mu zindi bizinesi ziwe akagera hano rimwe na rimwe ko ari nk'aho iyi Kenkawuri ari iyacu cyane uko buriya wanze ko twiba Ruferidi oya sheri oya iryo ryo risubiza aho urikuye mfasha rwose Ruferidi se wamwibuka ajyaye ko barara bagufunze koko hari aho uzi wamwihisha nubwo wajya no mu nda y'isi ko yazakubonayo erega igitekerezo cyo kwimukira nk'uriya cyo cyaba ari ubusazi pe ni ukuri ntuzanabitekereze wamuganira reka tubyihorere twiyibira umuturage uriya ahubwo urudogo rutari rwacana ku maso shana ndekwibuka ukuntu ukirubwira ko Kenkawuri ari iyawe ukuntu rwahise ruyagara rumera amababa ngo rubonye umukobwa w'umukire cyane nawe turi musaza wanjye cyane kandi uri umugabo wanjye sha ibyo byihorere apo yemwe nicaba arihuta koko ntaho gishishozaga habe na gato ahubwo sheri karame burangiye nari nzi ko abana bose nzabagusigira ariko nabonye nta n'impamvu uzi ko buriya Keza ntanamujyana nkamwirerera yesi njyewe sinzabura ibyo mubeshya kugira ngo atarabuka ko Keza ari umwana wanjye urabyumva gute ibyo rero ka bebe burakaneshaga umutwe gahoraga kari kurira kandi ngo biriya byose ni ukubera kugukumbura kaba kananiye umukozi mbese karire yaramunaniye pe erega ka bebe karacyari gato rwose kugasiga hano konyine ni ukugahohotera pe nanjye muri iyi minsi ishize umva kubaho ntakabona numvaga nkikumburiye cyane nari nabuze amahoro pe ariko kose koko ubu ntujana bebe kwa barihuta isosi yacu naho izaba yinaze iminshishirira oya ibyo bindekere shashari oya nzabyitaho kandi nzabikurikirana ahubwo wowe
shaka icyo tubeshya bose ruferedi. ariko uzi ko ari byo koko kuko urabona ngiye gufata igihe kirekire ntagaragara ku kazi kandi diri ipfubye sinaba mfite aho kujya. ariko ipfubye ite? njye ndashaka ko biramutse byanze ntazigarukira kwa ruferedi ndabitekinika. reka turekere sheri, uraza kumanika aya marido rwose, nakwiye ibitenge n'amashuka sibyo? none se ko udafite arya nk'umurwayi, reka tube dukinze aya madirishya amwe ibitenge n'amashuka, tuzaba tugura amarido amafaranga ntaboneka. imbwa sha n'uduhumbi 200 nari nanze naheze mu nzira nibuka ko ubwo butisubiraho bubyara ubwa kandi kwasama kuba ari ukurira niko gusubiraho ngo mpfe kudutahana. sinagezeyo se shana twakatunyima yankarabije aranyumutsa neza neza ntahamara amasape. Muvunyi tuza rwose ashyira umutima mu gitereko. simbizi na mutima yariye 5,000,000 n'umutima arahoze, niba nawe ntiyari inguzanyo nk'aya mutima. yewe umutima we yamuriye n'umutima sha. uretse ko atari nawe gusa ntabwo hari n'abandi bakobwa yagiye arya amafaranga akayashora muri iriya kenkayori. yego ahubwo se kwa muganga ameze ate? umutima ameze neza, bamwitayeho rwose, bamuvuye nta gipfuye. ariko koko buriya iriya mbwa koko ubuhemu buzayigeza guke. ubu koko turakora ubukwe gute nta mafaranga ku itariki y'ubukwe yageze? amafaranga erega ntakora ibintu byose. byibuke Muvunyi, twebwe icyo twashyize imbere ni urukundo. udufaranga duke nazigamye tuzakora bike dushoboye. ibyo nibyo twivugishaga twasenze urukundo. ariko muri iyi minsi maze ndi umushomeri, nkaba narabuze n'amafaranga ku munota wa nyuma nari narapangiye. nibwo namenye ko amafaranga ari byose, ni nabwo namenye ko amafaranga ariyo afite umwanya wa mbere mu buzima. ibyo by'inkundo bikaza nyuma. oya sheri, wita umutwe ngo uhinduke ube mubi. sheri wanjye Muvunyi, urukundo ruruta byose. ngasha ngirampimukiye rwose. isoko nitereteye ku muzungu akanyemerera kumugemurira ibikoresho by'ubwubatsi nayifatanije n'icyagera none sha. sheri reka kwimena umutwe ndakwinginze. oya ndeka sheri, ndeka rwose. uzi ukuntu yanyihakanye shango nize ndi umuswa ngo nicyo cyongereza mbeshya ngo navuganye n'umuzungu ntacyo nzi. koko ngo n'isoko niwe waryitiriteye. ubwo urumva kandi shata ararangije n'amashuri abanza, akongereza azi ni kaso gusa. wikomeza kubitekerezaho sheri. kuba twarabashije kwishyura inzu hano mu nkengero z'umujyi tuzabamo ibyo birahagije. igisigaye ni uko twakora ubukwe ubundi tukibanira. umushahara wanjye nubwo ari mucyo uzadutunga kandi nawe Imana izagucira inzira. ariko rero murakeye sheri, Karame. ibi bintu twishoyemo byo gukomeza gahunda z'ubukwe rwose ndi umushomeri ndabona biza kudusaza. wategereje nkabanza ngashaka akazi koko. ariko se ako kazi uvuga uzakabona ryari? ko na bosi wawe Musonera mwari mumaze igihe mukorana, bamugambaniye bakamwaka amasoko yose yari afite, uzongera kubona akazi ryari? sheri Karame. winyibutsa bosi wanjye Musonera ukuntu yari afite kampani ikomesha, none bakaba yicaye nta kazi. ariko rero ashobora kuba yenda kubona akazi kandi twabanye neza, mukorera neza, azahita n'umuhama akazi. reka ahubwo rwose sheri ndakwinginze, reka iyo ndwara urwaye y'akazi twibanire mu mahoro nk'uko twabyiyemeje. akazi kazaza sheri. ariko muhorake. Karame. icyo cyizere oya nako ahubwo ngiye kwandikira abantu twatumiye mu bukwe babwire ko ubukwe bwacu busubikiwe ku itariki itazwi. ngo ariko kuko urumva abantu twavuye gusezerana mu murenge uwo ari wo mwanzuro twafata. none dufata uwuhe? amarange wese uko mbyumva. urabyumva utere sheri? ahubwo reka tubamenyeshe ko aho ubukwe buzabera hahindutse. ngo hahindutse? hahindutse ryari? buzabera he? niko sheri. Karame. wabashije kubona n'amafaranga se urabimisha? oya ntayo. ahubwo nyine bwira abantu twatumiwe ko ubukwe butakibereye muri rya hema rihenze. ngo ntibukibereye he? muri rya hema kandi twaranatanze avanse turemera tuyihebe sheri. ngo tuyihebe? hanyuma bigende bite? abantu bazaze hano mu rugo ducumbitse, twagize amahirwe tubona yo gukodesha inzu yo kubamo. reka rero bazaze hano dusangire duke dufite. hano hari n'imbuga yisanzuye rwose, bamwe bazicara hanze. ntumbwira ntabwo mbyumva. ubwo se ubwo bwaba ari bwo bukwe bugezweho koko?
ubukwe se bugezweho ni iki? Umva, njye icyo nkeneye ni uko dusezerana n'imbere y'Imana. Ibirori bihambaye si byo nkeneye. Ariko si koko ni gute umukobwa mwiza nkawe nkunda cyane nagukoreshereza ibirori by'amafuti koko? Oya si amafuti sheri, nyamara umurerega ndabizi abantu bazishima, yewe ababyeyi banjye ngo bazatuzanira inzagwa n'amarwa byinshi, ubundi hano dukomera abantu bamwe basinda. Ubukwe se burimo icyo kunywa gihagije si bwo bukwe? ariko sheri usika ibyo bintu ari byo koko? Ahubwo nanjye ndibutse muzehe wanjye kubera ko nawe atwerera abantu benshi bazaba bamutwereye inzoga mu rugo zizaba zakubise zuzuye, we noneho hazazamo n'amabyeri menshi. Buriya twavugana tugashaka imodoka ikazazizana hano. Umva se ahubwo ko ubukwe butashye? Kubyiyumvamo rwose. Ahubwo nuko hano mu mujyi byatugora, naho ubundi twakwibakira n'igisharagati nko mu cyaro, ubundi tukabyina tukarara inkera tukizihirwa. Kabure cyago nanjye muri kindi. Umva sha sheri, niwe mugore mwiza afite rwose. Ninjye mugabo watomboye abandi barararuje. Ni byose koko. Gusa se aho si waho ubwo ufite ikibazo cyo kutabona. Sheri ngewe ndabona neza. Nkunze ukuntu ugaruye morali sheri. Uranyubaka rwose pe sheri. Ni koko nta mpamvu yo guheranwa n'ibyahise, reka dukoreshe duke dufite, sibyo? Rwose bunda gushyigikiye, ahubwo tujye kwa muganga gusura inshuti yacu umutima, ubundi turebe uko imerewe, sibyo? Tujye kureba niba arimo kubasha kurwanya agahinda yatewe na yambwa barihuta sha, sibyo? Niko biju, uyu mukobwa se mugarukanye ni umukozi se? Ko munahetse umwana, none se ufite umwana ukaba wari warabimishe? Ntago ari umukozi sheri, harya ntabyo nakubwiye. Ni ukuri waba untengushye pe, rwose birigaragaza ko yaguhekeye umwana. Niko biju barihuta sheri, mbabura rwose kuba ntarabikubwiye. Umbwira iki? Nuko warakoze nta kundi. Cyakora umva ngewe nawe twaba babiri rwose. Ariko se sheri, ese ubwo wateze amatwi ukanyumva? Wajya ureka kurakara nk'abana? Nkumva iki? Welcome. Ngiye rwose barihuta ibintu ntabwo nabyumva. Welcome. Ariko se sheri, koko uko niko urimo kwitwara imbere ya mubyara wanjye? Ngo mubyara wawe uko mana yanjye. Welcome pe. Nukuri sheri, Welcome rwose. Mbabarire ntabwo nari narakubwiye ko nyine Kigali n'abanaga mubyara wanjye babyariye mu rugo. None se uyu ni mubyara wawe? Ni mubyara wanjye. None se kumuzanye nako yewe biteye mwa? Ni byiza. Ngo uri mubyara wa Bijuru? Yego, ba mama na papa n'abapapa nyine nako bose baravukana. Ako nk'ubwo kari koko, ese ubwo ibyo bigambo byose biri guhurutura, ubundi abana b'i Kigali mwabaye mute? Nawe nikuriye mu cyaro ntuzi gusobanura amasano? Waba umugoye rwose, ibintu by'amasano birakomera. Manzi nanyungana ntiharayo ntazi. Dore amasano aranakomera. None se sheri, uremeye se nyine tubane na mubyara wanjye n'umwana we hano? Irigana nanze kubikubwira kuri telefone. Sheri nawe rwose ntukantunguze ibintu. Ubundi se kuki mubana kandi afite umwana? Nuko mbabarira sheri, urumva nyine aka kana kagize ibyago bagatera inda, nuko nyine arakirukana. Njyewe rero kubera nigirira umutima mwiza ntagafasha hamwe n'ikibondo cye mbajyana iwanjye ndabarira. Gusa koko nakoze ikosa. Abiju cyakora disi wigirira umutima mwiza pe, urantunguye n'impamo kandi uzi ubwenge rwose. Ariko disi naratomboye, nawe uri umugabo mwiza barihuta wanjye. Nibyo, welcome. Mama Kate, nakabije bebe arakangutse. Ariko ko murebana aho guhoza uwo mwana? Muko wahojeje uwo mwana wawe? Siko mbona yakwanza ashaka kwisangira Bijuru. Kari mumpereze hano. Nako bariho nyine urumva kubera umwana ari ngewe umwitaho cyane, carankunda cyane byabuze urugero pe. Aho birumvikana pe. Burya abana bikundira abamama bakuru. Iyi telefone zisonye,
wasanga ari umukiri uri kuri kenkayeri. igitabo wumve reka nze nitaba. Yego ko wakagoryiwe kagacucu kabi ubundi wumva ushaka iki niko tukimagana mama Keti ko nene nakubwiye kuri mubyara wanjye byonyine byakuraniye gute kubivuga nta soni ntabwo ari twari twavuganye ko mubeshya ko kameze mbese n'urutwe rubi wigenda nakwinginze umva sinamenyereye ndaje kigoryi gusa nta n'isoni ko kameze welcome ngo ni imifuka ingahe se arashaka imifuka 10 ya se ayiwe amafaranga sheri none ubanjeyo reka murebe ndaje hoga nta kibazo urasanga twatunganyije byose yego nyine nakabisho nahise nibagirwa sibanka wakano nako barihuta yarenze nta soni umva rero nkubwire wakashibwe aka kazi ukazanemo ubujiji n'imikino n'ubwo bugoryi ufite mu bwonko uranyumva neza uba akazi nakuzaniye hano sukurera keza ni ukubeshya niba udashoboye kubeshya mbwira nkwirukane nshaka undi ubishoboye uranyumva ntuzi ko umushahara nakwemereye kukuba kabiri icyatumye ngukubira kabiri ni uko ugiye kuba hano ubeshya nzabikora nkureho ubwo bugoryi rero ndebera ahise nkuba mubwiye ko ndi muhora akeye ahita nkuba kuko ingegera ntiyaza no kugusura sha hejuru ya 5,000,000 zawe yegamanye ariko se koko mama ubu barihuta asonzwe mu yihefu koko ubu koko bangiye gupfa nishwe n'agahinda bizamumarira iki uburyo barihuta namubonye nta mutima w'umuntu akigira uwukoze mu bikorota nako haragira uw'igikoko amarira yawe kuri we ni nk'amazi yanayoga rwose mana we ubu nibaza ukuntu nzishyura 5,000,000 zose numva umutwe uramenetse neza pe muhorake umutwe wanjye usigaye numva utagifatanye n'igihimba erega ugomba kubyakira ko nta kundi byamera ubuzima bugomba gukomeza nshuti yanjye izo 5,000,000 ntizingana n'ubuzima bwawe cyakora sinzongera gukunda ukundi urukundo rwanjye rwose barihuta yararwangije pe ukuntu nari narishyize mu myanya ngo nabonye umusore w'umukire ukuntu nararagiwe biri ndabyibuka nkumva abakobwa se shaka ko dushukwa n'ibishashagirana tugakeka ko ari zahabu njye hari igihe ngira ngo ni filime nkagira ngo wenda izarangira ngaruke mu buzima busanzwe nsange narotaga muhorake barihuta ntiyanyanze rwose ubanza nkinisha wa mukobwa we kanguka ntabwo ari ukugukinisha oya erega ko byumvisha byaranze kanguka nshuti yanjye kanguka rwose si wowe wa mbere atwaye amafaranga iriya kenkayori y'abakobwa bayiteye inkunga ni benshi namuvunye ubu yemeye ko yamuhejeje ubu bantu twari kuzakora ubukwe bw'amamiliyoni tugiye gukora ubukwe bw'500,000 komanda ngwiki ubwo si ubukwe bw'500,000 buzaba busa gute we uko buzaba busa kose muvunyi wanjye apfa kuba nkunda nanjye mukunda cyakora mugira umutima mw'abantu sha ubu koko imana yazampaye umutima wo kwiyakira nk'uwanyu koko umutima nshuti yanjye kumumura ndahari ngo ngufashe kwiyakira ndashaka ngo uyu munsi dutahane kandi ejo tuzajyane ku kazi usubire kwiyigisha tujye twirirwa twikinira n'abanyeshuri sinzi niba kwigisha nzabishobora muhorake noneho abantu bose nzasanga baramenye ko narwaye akadege umura nta muntu ubizi ngiye na muvunyi twagerageje kukubikira ibanga tubeshya abantu ko urwaye ibindi muhorake cyakora wakoze kuntabara ariko iki oya nako reka ningumire hano mu bitaro oya sha nukuri ndashaka ngo ukire vuba sheri ndashaka ko uzampahira ubukwe urabizi uri inshuti yanjye kuva kera utantahiye ubukwe ngo unyambarire rwose byambabaza urashaka kumbabaza nshuti yanjye mutima ndakumva muhorake uzi imbaraga z'umutima ngo iyi nzu murashaka kuyigurisha bose cyane rwose
ndimo kugurisha amwe mu mazu yanjye mereye kuri iyi rwose. Yesu we ibaze n'ukuri kw'Imana abijuru wabona nk'abije inzozi zanjye we ngatunga inzu yanjye nako nyine inzu yacu nyine kubera ari mwe muyibamo nanze kuzana abandi bakiriya bayigura kandi wenda namwe mushobora kuyigura cyane pe ahubwo cyane ko numvaga umugabo yawe arihuta afite gahunda yo kugura inzu nanjye nako ngo agira gahunda rwose ngo arayifite iriya ndamuzi nta gahunda yo kugura inzu yagira pe nyamara ngo arayifite da ahubwo se arihe ngo tuvugane ngo ari hehe reka nkubwire boss ntumushake pe sibyo ndakwinginze ntujye no kuri kenkeyori kumushaka uriya si umugabo mwavugana yego amaze igihe antesha umutwe yishyura nabi mu myaka amaze akodesha inzu ariko kuguraho rwose dushobora si ibyo se nyine nakubwiraga nyine uko atagira gahunda ahubwo agira amahugu gusa uzi ko buriya n'iriya kenkeyori afite ayikuye mu mahugu ngo iki ariko ubundi ko nabonaga abana n'undi mukobwa we waje ute ko nakumenyereye ariko banza akunda n'abagore wa mugabo rero nako boss rwose uko ndebe njyewe abijuru nararenganye nararushye wagira ngo ni njye nyiri ibibazo byose biba kubera iki barihuta rero antayazi naha mu ntara yizanira undi mugore ariko abagabo ntibanyurwa pe ntibintunguye ni byiza ubwo nawe umuzi urumva nyine twabanaga i Kigali ariko ntitwasezeranye gusa twarabyaranye uriya mwana ubona umukozi ahetse noneho nyine aranta yizira inaha mu ibanga rikomeye aza kwirongorera indayi namaze igihe naramubuze aho umenyeye aho ari nyine niko kuza kumugwa gituba ariko uzi ko icyo abagore mwihambira ku bagabo b'imbwa nk'abariya koko none icyo mwapfaga cyararangiye nticyarangiye pe ariko nyine kubaho nta mugabo ufite kandi uri umugore bizwi ko washatse nabyo ni igisuzuguriro ibyo ni ikibazo ahubwo nyine icyo nagira ngo nkwisabire ngira ndumva ndagira ngo iyi nzu unyemerere nyigure mu ibanga rikomeye pe umugabo wanjye atabizi ibyo se birashoboka mbabarira ndakwinginze pe umugore wese kuki ushaka guhisha umugabo wawe igikorwa cyiza nk'icyo ahubwo se amafaranga uyigura umugabo wawe atabizi urayakura hehe ni ukuri mbabarira unyumve wa mubyeyi we nyine njye impamvu barihuta ntabwo ashaka ko tubana kandi njyewe ndashaka guteganyiriza umwana wawe mubana mu macenga nyine urumva mfite musaza wanjye uba mu Bufaransa arashaka kungurira inzu rero reka nyigure nzabimubwira nyuma wenda hari byazatuma atazongera kunsuzugura nta kibazo gibeze ko icyo mfa ari amafaranga hari ikindi iyi nzabamo nako nyine tubamo ni nziza rwose iri no mu kibanza cyiza iri n'ahantu heza ku muhanda mbabarira nyigure pe mbega umugore uzi ubwenge sinari nzi ko barihuta ari imbwa mbi gutyo rwose ahubwo akaba afite umugore uzi ubwenge uriya ntabwo umuzi wowe ahubwo se bose nyine ndakumva mbwira nyemereye iyi nzu nyine nese urashakamo miliyoni zingahe ngo numve ko nayigura ndashakamo miliyoni 60 kashi zitavaho na rimwe none se ko ari nyinshi ntunkatuze kuko ugiye musonera mbugira rimwe rwose aho niyo yanyuma kubera numvise ufite n'ibitekerezo byiza ukaba uri umugore ushaka kurwanirisha ku muryango wawe rwose ntabwo ukaturiye ko nshoboye ariko se buriya n'utumiliyoni duke wari gukuraho bose oya nakatuye yose rwose nyamaraho urumva umbwire niba ufite gahunda cyangwa niba utayifite nshaka kurya oya we have ntugire undi ubwira bose mbabarira pe reka nzabwo mvugishe nako umusaza wanjye nako gira vuba rwose humura njyewe sinkatuza ndaguha amafaranga meza pe yashake vuba rero yashake vuba rwose ntangirika njye ku mafaranga y'abanyamahanga humura rwose ahubwo ibiti biri hejuru y'inzu ndabona bimaze kuba binini cyane kandi birashaje ni ukubitema hakiri kare da hato umuyaga utazabigusha ku nzu bikabasenyera oya ibyo tuzabyitemeshereza yewe twamaze kuyigura rwose umbabarire ndakwinginze ntuzabibwire barihuta ntacyo nzamubwira umuhate utwo dushya umubiri wose sheriye
mbega udushyi turyoshye. ariko nawe udushyize turyoha gute? utu tuki twawe ntitumbabaza kandi turambasha rwose. wowe sheri singiye kukubeshya, utunkozaho tukantwarira ibizongamubiri mu mubiri. ariko nawe turoroshye, ahubwo dukwiza umubiri wanjye wose sha, sibyo? sheri nawe utyo. uyu minsi nari naragutegereje nkwifuza ni myinshi pe. urabizi, reka dukure mesheke cyane rwose. mbega ukuntu twari dukumburanye. bikomeye. ako sha ubukwe bwacu bwagenze neza cyane. sheri karame utekereza neza rwose. koko naremeye ubukwe bwiza, si ubwashowemo amafaranga menshi. si ibyo se. ubukwe bwiza ni ubuzira kwisumbukuruza pe. buriya nahise mbona ko amafaranga yose koko yakora ubukwe cyane. erega abantu bakambikana n'impeta gusa mu misa ya mu gitondo wa 2 gusa, ubundi bakitahira bakabana nta birori. cyane rwose. nta ngombwa se ko ari isezerano. erega burya ngo urwiganwa nk'urwa Kagasimba burya ngo ruzadukoraho. nibyo pe. buriya tubona abaherwe bahezwe bakora ibirori by'ikirenga, natwe rubanda rugufi bugake mu gitondo tubigana, mazi byacaho kuryoha bikabiha, bikaba amacuho kubera intugunda y'amadeni na stress y'ibyo tudashoboye. ongeraho ko babutashye bataha batikoze ku munwa kubera amafaranga yose aba yashiriye mu bwiyemezi. sheri ndagushimira ko wangiye inama nzima mukunzi wanjye. ndagushimira kuba waranyumvise kandi ukemera ukarinda ubusugi bwanjye, ntiturye ubukwe bubisi. none dore rwose tubuririye igihe. erega buriya ngiye ngerageza kwifata sheri, kandi rwose ngerageza kurinda ijambo ryanjye. rwose ntukabe nka ba bandi b'iki gihe nkaba barihuta bose babahema. barakagenda mu bahera. ahubwo ikindi cyanshimishije ni uko mutima yakize akaba yaremeye akananyambarira. umva nanjye byaranshimishije mukunzi. cyakora kuva ubukwe burangiye ndaruhutse pe. ubu ndaruhutse numva nakwicara rwose ngatuza. ngo twakoresheje ubukwe bwa giturage, none ahubwo abantu baradushimye ngo twarabateretse barahaka. si ibyo. uva sheri singiye kukubeshya, numvaga rubanda ruzaduseka pe. ku bundi bagusekaho bagutwara iki? nta muntu n'umwe rega tugomba ibisobanuro by'ubuzima bwacu. hari uzaza kutwubakira sheri? si uko se. buriya niba utukuntu mbere y'uko twari twashize ngo tuzajya ku mucanga w'igisenyi mu kwezi kwa buki, none dore ntitugiye no kuba muhazi. ni miliyoni 10 wari utegereje kuba barihuta zadushukaga. ibyo byo gusohokera ku mucanga mu kwa buki ntibikaducira ishati rwose. twajyana yigeze shaho. wibabara ariko nako ubundi simbona bicara hasi mu mucanga, nako ni igitaka nk'ikindi, bakarya za burusheti n'amafi. natwe twigire hano munsi y'urugo, hari aho nabonye amasinde, ubundi twiyokereze runonko dushyiremo ibijumba n'imyumbati maze twinywere n'ubushera. si byo sheri? yabaye nka data. ariko uzi ko ibyo bintu uvuze ari byo koko. sheri gira utaho urumva kwa buki kwaryoshye ahubwo. si ibyo se? cyane cyane ko twituriye mu nkengero z'umujyi, nuko twayotsa da, kandi buriya ntitwabura n'imwe. rwose sheri ko iyo bwabaga mbabarira turangure kuri izi serire za original. doreba hano, reba iyi foto. urabona iyi serire iri kuri aya mafoto kuko atari nk'izi ducuruza inaha mu Rwanda tuzigurisha none 30,000. yewe umva reka ndibe muri izi serire. reba niyi ngereranye. reba neza. uzi ko ari kimwe? ni kimwe rwose. ni kimwe ni ukuri kw'Imana. imari tugiye kwitoragurira mu Bushinwa we yewe. barihuta ndakize birarangiye. so sheri izi tuzigura. iyi ni imari ishyushye kabisa. sheri rero reka nkubwire, amahirwe aza rimwe mu buzima. ndange njya kugura iriya kenkayori nini y'i Kigali, naturikije diro rimwe ngo pya tangira. mbega uko n'izi serire zari zarabuze we. ahantu hose nta hantu na hamwe ushobora kuyikura. umva
amuwerikamu rwose pe ibaza ariko zingezeho zihagaze 4,000 gusa nako twaba twakize pe ni ukuri ko Imana nyine ahubwo wumva kwanze kubwira kandi urabizi ko ngiye njya mukubita nyine ibintu bifatika ndakuze rwose wowe shaka 60,000 vuba ariko tugura imari ugira ngo singukijije umva ndakize amuwerikamu rwose gira vuba agiye gusaza wanjye agiye kuva mu bushira mu minsi 3 gusa imari irabiraha barihuta ndakize birarangiye amuwerikamu yewe ntabwo imari yaducika ntabwo yaducika ubwo se twaba turi abasazi murambagiza nari nakubonye nabonye ko uzanyiza uri umukozi pe umva ahubwo uri umukozi shaka amafaranga vuba shaka amafaranga ariko mu minsi 3 guserga nakubwiye ngo umusaza wanjye yarabaje rero agomba kuva yaturanguriye sibyo umva ufite mutwe pe nture nka cyakirima arima ngo ni mutima ariko ubwo urongera uramuvuze yari kihaga nayo natomboye ngo umwarimu kazi ye ntacyo wari ufite nyine dore wanze ko tuvanga imitungo yewe sinzi ari nako rwose mbona utananyizera sheri ya sheri sheri ndakwizera ni ukuri ahubwo nyine kugira ngo nyine nizere ko uri umugabo uzi gushaka inote nyine we shaka izo miliyoni tugura imari urabizi ngewe narabikubwiye nimbona udashoboye guhiga imari ntituzabana pe ariko se izo miliyoni ko ari nyinshi mu minsi 2 ndaba nzi ko yera hano mfite 30 gusa ubwo se niba 30 zibura izindi urazibura koko ariko ndazibona pe ndazibona rwose noneho ngiye barihuta ngiye kukwereka ko ndi umuhigi ku ifaranga urumva welcome nyine we bikure mu magambo bishyire mu bikorwa abijuru sheri karamisheri urengeye iyo navuze welcome umenye ko navuze ngo ibintu byose biratunga ngiyewe ndagukunda nanjye sheri ngero umwe kakasuka uramemba urukundo ngukunda n'icyizere ngiye ufite birimo kugenda bigenda byikuba inshuro 1000 bikagenda byikuba nta n'icyo ntakora rwose gutuma umara icyo kintu wicara ukizi shamba nanjye naragukunze baribuka we naragukunze cyane pe ubundi niwe mugabo wanjye abandi simba mbabona erega wowe buriya narakubonye mbona uzangiza kuva tubanye twembi turi abakozi tuzakira kahave gusa amafaranga urayakura he ko kutajya kuyashaka ariko akoshira ihute reka ndebera ndi kujya mu biti bibare n'imbere muri kamu ntabwo ndi kuhabona ariko umva reka ngende icyo nzi cy'izindi miliyoni 30 ndazibonye muri kamu nta soni ndi kukubaza impamvu urimo kuzana amanota mabi ku ishuri warangiza ukansubiza ngo barakwangaga se kubera iki iyo ugeze mu rugo uvuye ku ishuri ukoraga iki kete babona ubwisukuru muranyanga nyine none se murankunda uhirira kete humura turagukundaga kandi cyane sibyo ikintu ndi kugusaba ni ukugabanya gutsindwa rebera nk'iyi kayi kweri amanota ganimo ntaho gashimishije habe na gato none se uragira ngo abarinde unsubirishamo amasomo papa ngera mu rugo nkagumayo njyenyine wowe utinda gutaha ariko wagabanyije imitoto wa mwana hano turi i Kigali taha ahubwo sibyo je mu rugo ndaje mukanya ngukarangira ibyo ndagukarangira cyangwa ndagutogosereza ngewe niyo haje umwijima nigirira ubwoba ngatangira kwikanga ibikoko ntabwo nshaka kuzanya nsigara mu rugo njyenyine nijoro papa nyine ugomba kumenya ikintu kimwe nyoko kari keze bose baragiye ariko ahantu bagiye kuvuriza bebe kuki ari kure papa ese ko tutajya tubasura ngenda nabikumburiye ariko uzageza ajyana n'ibyo bibazo byawe koko igihe nakubwiriye ko bebe agwaye nkakubwira ko bagiye kumuvuza ni ukubera icyo udashaka kunyumva ko nyine kuki udashaka ko tujya kubasura papa uratwangura umuntu mubi ntushaka ko dusura bebe na mama na Karire ariko kete ndakubwira ngo ujurereke imiteto sibyo ugeze mu mwaka wa kabiri gabanya kwitetesha rero
ahubwo urukumva sha gabanya kumurira gawe kandi uhore dore boss wanje araje sha cicika sha hano kure sha Pator ni byiza ahubwo si boss yewe umaze igihe utageraga hano ntuba ariko nimwe mutumye mpagera iko harya madamu arwariye mu rugo arwariye he ndashaka kumenya niba atazakira vuba ngo musimbuze yego boss ariko ibyo kumusimbura rata mama ntabwo ari we urwaye nta nubwo aba mu rugo yagiye kurwaza bebe we shaketi uhori yego boss urimo kumureba n'iki none se kundeba nabi papa none se niyajyanye n'umukozi na bebe nibagiye niwanze ko tujya no kubasura shakicika sha arwaje bebe sha wa mwana wanyu muto yego tonto niko sha ratambwira neza ndakugurira biswi niko Keti karari ntabwo mama wawe arwaye nta nubwo ari mu rugo mu rugo haheruka kera tuvugana kuri telefone gusa uramucecekeshereza iki se abana ko ari abamarayika uyu waragambaga cyane agakabya uretse bivuze ko mwambeshye rero none se rata Keti karari ubundi ko mbona wahoze urira wabaye iki papa yari arimo kunyirukana ngo njye mu rugo kandi iyo ngeze mu rugo mba ndi njyenyine rero ngerayo nkigirira ubwoba ariko sha wajoreka kubesha ntabwo ari ibintu biguhana cyangwa bikagutokora ukaba papa njyewe ntabwo mbeshya mwarimu yarabitubujije yaratubwiye ngo iyo ubeshya imana iraguhana abana yemwe Franco karame sawa rero ubumenya amakuru oyazi amaye nka ariko se ko kudakunda kugera hano mba ntazi bijya mbere koko niko Franco karame ubu muracyari abo kwizerwa ariko patoro ibiki emwe nyamara ntimukiri abo kwizerwa ubu ngiye murantunguye kabisa twigutungura nawe ubundi se nagombaga kubasura hano iwanyu rwose mu rugo rushya rw'abageni akoze rwose kuba ntarabashije kubatahira ubukwe ntimugire ngo ni ukubanga rwose nanjye byarambabaye nta kibazo rwose mzee umva sheri ngaho se di mupfundurira kandi gacupa nimwakire kandi muryoherwe murakoze da inyota se harya no ku nzoga baravuga ngo muryoherwe ra yewe nanjye iryo kesha mvugo ntaryo nzi pe hari uwajya avuga ngo munyoterwe maze icyaka kigasagamba ubundi nazo zigakomeza zikaza ariko rwose bose urasetse yewe naho ubundi se bose rwose sinakurenganya ntimukandenganye ibibazo wagize nako twagize muri kampani yawe byaratunguranye nawe urabizi rwose bariya abantu bakugambaniye bakagushinja kubona amasoko watanze ruswa baraduhemukiye rwose ariko barambeshyiraga n'iperereza ryarakozwe biragaragazwa rwose abakozi banjye muranzi ngewe musonera nanga umugayo sinshobora na rimwe gutanga ruswa rwose yewe n'iribi koko rwose uri n'umukoresha mwiza pe kuko wemeye ufata imodoka yawe uradusura pe yego nta nkumi yigaya ariko urukundo ntaho ruhejwe no hagati y'abakozi n'abakoresha ntirukagira umupaka cyane pe ariko waragize amahirwe ukagira umukozi mwiza nka Muvunyi nta kuntu mutaba inshuti rwose ahubwo kampani yanjye yiba igikora iyo mba ntari mu bihombo nari kumukorera ubukwe bwose rero ni umuhungu wanjye muze nako rwose bose ni ukuri ndabizi uri umubyeyi gusa ubukwe bwanagenze neza da narabyumvise kuko rwose ababutashye baranyoye rwose bose barizihirwa ntiwumva se bwarimo umugisha rwose hari ukugenda neza se kuruta uko ahubwo ni byiza rwose ahubwo ubwo banaguhanaguyeho ubusembwa rero reka dusenge twibonera ibindi birakava twikorera akazi se ahubwo kugira ngo ntikaboneka vuba aha ngaha
umva vuba rwose witegure tugiye gusukura mbega inkuru nziza tuzaniye mbega ibyishimo rwose mbega akazi kabonetse tugakeneye imana iracyakora rwose erega nanjye ubukene muri iyi minsi nanjye bwari bumereye nabi birumvikana rwose wumve ko kugira ngo nongere mbone igishoro nafashe umwanzuro rwose nkagurisha ya nzu yanjye iri hariya ya yindi wa mucuti wawe barihuta bamo ngo barihuta ngo mushuti wanjye ntakiriwe se burya se warayigurishije narayigurishije iriya mbwa amafaranga yamuguje niyo yaguzemo inzu yampaye inka kandi se ko naherutse mukorana n'ibiraka ese ayo mafaranga mwapfuye angana ikira bose wimunyibutsa rwose harashwanye se yarampemukiye mu bihe bikomeye wongere ngo yarampemukiye ariko nubwo twakoranaga narahumirizaga ariko nari mbizi ko ari imbwa gusa sinari nzi ko nanjye yampemukira bigeze hariya yaje bitese muri iyi minsi nakoze nk'uko yarambabaje numva ndamwanze bikomeye cyane yagutwaye iki urumva nyuma y'uko kampani yawe ihagaritswe yego nabaye umushomeri birumvikana nyuma gato nza kubona ahantu ikiraka gitubutse cyo mu bazungu nyine bari barimo kubaka imihanda mu kigo cyabo yego naje kubona muri iri soko ryo kugemuramo bimwe mu bikoresho by'ubwubatsi aba bazungu ndabazi bishyura neza rwose cyane rwose urumva rero nyine kubera ko nta gishoro nari mfite nkaba nta na kintu kabiri nari mfite nagiye kwiyambaza inshuti yanjye barihuta yego twumvikana ko tugiye gukorana ubundi nyuma twebwe tukazagabana inyungu ndabyumva rero twungutsemo miliyoni 20 na urumva ko ari menshi yagombaga kumamo 10 nawe akajyana izindi ko numva ari akayabo se yaguhaye mangahera amaye iki ngo yarankarabije da nta n'umutoboye yampaye niko ubwo se koko ibyo nibyo birashoboka birashoboka byarashoboka amafaranga angana atyo ndakubwiye ngo niko byagenze dore nta madamu ari hano yambera umuhamya rwose noneho yazanye umugore bahwanye w'inshinzi ubanza ari we wamwoheje umugore ni ishyano nanjye ndamuzi rwose niba twari duteze amafaranga yo gukoresha mu bukwe tukagura n'ikibanza tukubaka n'akazu rwose byose sinabimenye burya amafaranga agomba gukoresha mu bukwe nawe wari uyateze rwose ni aho ngaho nari nyateze ariko barihuta n'imbwa nta bupfura nambagira ndamututse rwose yahemukiye n'umukobwa mwiza bakundanaga yaramwanze nyuma yo kumurya miliyoni 5 yagujije muri banki ngaho ubu rero yizaniye umugore ukuze uwo mugore wabarihuta niwe waguze inzu yanjye niwe wayiguze ngo umugore we rwose niwe wayiguze ni ukuri ya mugore yazanye ari umukire urabizi nkari kengarata nako birazwi n'inoti yamukurikiyeho none ubanza zifite koko erega ngo afite imiryango iba hanze daweya gusa urumva uriya mugore wabarihuta yagize atya aranyihererana mugurisha iriya nzu mu ibanga rikomeye cyane umugabo atazi ngo umugore we yaguze inzu yawe umugabo atabizi cyane atabizi rwose ubwo kubera iki sinabitinzeho kuko yambwiraga ko hari umusaza we uba mu Bufaransa wamwohereje amafaranga ngo agure inzu rwose umugore yanteye imbabazi yambwira ko barihuta yari yaramutaye amutana n'abana yari yaramutaye rwego amuta hehe reka icyo kiranyagisha ntabwo uriya mugore yigeze abana n'abarihuta mbere babanye vuba rwose ndabizi urumva barihuta yari inshuti yanjye ibyo byose nari mbizi niba ari uko bimeze yaba yarambeshye noneho umva uriya mugore n'ukuntu yafashije umugabo wo kunshabiranya sinamwizera rwose mbisubiremo ntiyafatanije n'umugabo we kumpuguza umva wamugana ibintu nuko ntabyitayeho nabo ubundi birimo amanyanga pe akomeye ariko shaho umugore yampaye inoti zishyushye zimuma amaso pepepe ndahuma neza sha umugore yanyibwiriye ko ari buzayimwibwirira umva reka mpamagare barihuta mwinshi rwose umva sheri gukorera hano mu Gakiriro ntako bisa rwose ahantu haba abakiriya pe sha birasekeje rwose ukuntu uza kundangurura kandi tubana nako ni ukwiteza imbere kandi reka ngomba no kuguha keya cyane rwose umva we kadogo kadame mabusha
so ngewe na sheri wanjye dupakirire neza ibyo twaranguye ubundi dusubire mu ntara gira vuba vuba kandi yego mabushe dore kandi sinigeze nza kubireba nizere ko byose birimo oya birimo byose nabyirebeshe ariko se sheri warese tugasezerana mu murenge ubundi tukavanga mbese nyine kagakenyayori kanjye kakavangira muri iyi ngiyi tukagira urukenyero runini cyane ubundi tukanimuka tukaza kwiturira inaha i Kigali muri byo sinabyanzire gasheri nanjye nashakaga kubigusaba ariko kubera ko tutarasezerana nkabura aho nabihe nyine dusezerane wenda kwizera twarahuje rwose reka kenyeri tuzivanga ubundi tugira uru rw'urukenyero runini cyane ruranguza n'izindi nyinshi cyane ariko nyine wowe ufitemo utuntu duke se naka ariko tuzavanga da reka ya mari yo mu Bushinwa ibanze nyine tugereho tubanze tuyibone kandi yenda kutugeraho vuba umva imari nize rwose incuruzi ivumbi ritumuke ubundi mbona inyungu maze njye kwishyura aho nafashe amafaranga ariko se nimba yakugurije miliyoni 30 zindi zabura gasheri kuki wanze kumumbwira yewe ni inshuti nashatse kuzigusaba ngo zintize ntihagararaho niko kujya muri banki Rambere yewe kuko si wafashe muri banki Rambere yesu we ariko byo nyine nanjye ntacyo nari kukumarira ko nanjye ubu nta mafaranga mfite pe urabizi rero nari mfite nanjye natumyemo imari mu Bushinwa ariko nyine reka nugukora mu bwanwa reka ngukuremo izo stress ariko nawe ubwanwa bwangira uzi ko uzatuma nsinzirira mu muhanda we ongera ushime muryo urabikunze ariko wapfuye yarihuza atabonye barihuta nyira kuko numva shamva ndaruhutse pe bawe ahubwo wazimirira ubwanwa umubiri wose ukajya uhakora ubundi saraho mba nasize umva aho muri cyo hanyuma nicyo udafite nukuri urankunda ndabizi ndagukunda nukuri kandi nanjye buriya ndagukunda abijuru sheri wanjye ndakunda cyane pe reba shakira musome nikimurekora se vuba niko sheri abijuru iki gikozi cyawe nk'ubu gifashwe n'ibiki niko sha ufuhira nyoko buja cyangwa yego ko mana yanjye oya nawe sheri ibyo bintu cyetse ntabwo ari byo pe ariko se Franco nako kadogo kuko nk'umukozi wanjye wajya umenya urwego urimo ntabwo nimugire mumbabarire pe reka urukumva nta nubwo ari wowe narimbwiye patoro hari abandi baresha bameze nk'uko mumeze dore hepfo bari hanze mu muhanda murandi kubona bari gusomana mu muhanda ariko abantu bubu we nako numva ko satari twebwe nyine yabwiraga harimo ariko mana sheri wanjye urafuha ko kumva nyine igihe mwari muri guhoberana nyine igihe wahoberanaga na sheri wawe wari wamuteye umugongo naho wari kureba ibiri kubera inyuma mu muhanda ariko mana yanjye abantu bo mwiza iminsi musigaye muragira abasigaye baragira uburaya mana ariko ibyo umukozi wawe yasobanura byose sheri simukunda na gato turava hano tumwirukanye kuva twamenyana njye mbona ntazi ukuntu murebana ariko simukunda kuva ku wa mbere kujya kumwirukongera ugatangira ukuri kw'Imana no kwimuka dogo wanjye areba pe niko asanzwe areba none se sheri bose mubabarira ibya none nako iki tumwirukane ndavuze ngo nka nyir'urugo tumwirukane umva njyewe ndamwirukana none se ubwo numwirukana ubu hano harasigara nde koko kuzi ko tugiye kugenda ngo harasigara nde vuba turaba twakoze icyenyeyo rimwe urumva ubundi twimukire naho i Kigali tuzicururiza nitumara kwimuka ahubwo reka nitabe telefone numva barimo kumpamagara alo ese ubwo wajya ugabanya gufuha koko ariko Franco kubizi neza ko twari twumvikanye ko ngiye kuba muguyaguya mushimashima mu bwanwa kugira ngo wowe umupakirire ibikoresho bya pirate nk'ubu koko ubije mu gute ariko Franco
nanjye ntaho nzi uko byaje ariko nyine nabonye agusomye ifuhe rirazamuka rirandenga sha umva mana yanjye rwose nizere ko uba ari ubwa mbere n'ubwa nyuma wa mugore we sibyo tubwizanye kuri rw'umunsi guba ari urwo rwa finari humura yewe reka abanze yishyure nyine ibikoresho bamupfunyikiye nizere ko ari bya bindi bya pirate bigura make sibyo naho tuburyemo nibura nka miliyoni 2 umva guhera ku kambere kugeza ku kanyuma byose ni pirate ahubwo turamujyamo nka miliyoni 3 ziriya nsinga zose buriya ni pirate zose gari amaserire nabo ni pirate ibiki byose ni pirate kigiye kwishura kizi ko ari original umva rero tumwemeze ubundi n'akazi bwite tugasezera nabonye muzehe rufereta ari gushaka kugoza n'ibintu byo myigaragambyo ari gukeka n'ibintu byo kuba ngo twaramubeshi yabigize birebire cyane umva nkubwire urebye nabashobora guhita twirukana ubwo rero ni ukuvuga ngo gucapurisha kabisa uyu munsi ni finali uyagu no munsi go n'ugwa nyuma kwinzu se namaze kuyiyandikaho urumva yiyanjije nyirusha ubwenge we reka ave kuri telefone ubundi aza kwishyura abijuru we ko ryo wamuhemuwe umva musonera n'imbwiye byose uyu munsi turabona n'impamvu ya muntu turabona yabimenye ukuri kose se burya ari musonera bavuganaga mpamvu ishobora byose ariko niko we ubu wambwira ngo uyu muginga ninde umurabuye yewe we dore na patoro baraza dore boss araje ubu se turarigitire he umva kumbwire yewe mana we ndi kumacaka kuyisobaho Franco ibyo uriya muturage byose navuga nakwinginze tubwe byose tubihakane byose tubihakane n'ibi bikoresho bya pirate kubimugurisha tubihakane sibyo byose tubihakane ukubihakana nta kintu na kimwe twebwe aya yo turayabuze bitarangiye yewe tuzime neza sha undangiriza iyo nkuru y'ukuntu umugore w'umurara w'i Kigali yaguranye barihuta inzu wabamo ntiyarabukwa sha musonera boss wa sheri wanjye yabitubwiye turumirwa oya harya se kubasone mu byo byose byamenyekanye yego nyine yamaze kutubwira ko iyo nzu babamo uwo mugore yayiguze tugwa mu kantu niko guhamagara barihuta yewe yanamushyizeho parere turabyumva yewe ubwo ibyo bavuganye byose mwabyumvaga cyane yamubwiye ko inzu umugore we yayiguze mu ibanga rikomeye umusore agwa mu kantu amera nk'umusazi asarana musonera amubaza impamvu yabimuhishe ariko se kuki numva mufitiye impuhwe we ziki kuki wundi mwamubwiye ukuri yo mumureka akagomba guhobagira we urebye mbese musonera nawe yari yarabeshywe yarizeye uwo mugore rero mu gushakisha ukuri yagombaga guhamagara barihuta birumvikana disi ko byarangiye tukumenyera byatangira tipe yigize umuntu wa danje atukamusonera amubwira ko beshyera umugore we ariko nyuma byarangiye yemeye ubwo yemeye ari uko musonera amaze kumubwira ko inzu ye yaguzwe miliyoni 60 n'umugore we nawe ahita yibuka ngo ko umugore we yamwatse izo miliyoni 60 ngo mutumirize imari mu Bushinwa ni ukuvuga ko izo miliyoni arizo yisaguramo inzu rwose ngo yarayiguze arangije ananayandikaho sha yihuse cyane baba we ariko mbega umutekamutwe umurenze ibaza ariko kugira ngo umugore usanzwe yifitiye undi mugabo amutuburire babane azi ngo yiboneye inkumi isugi basumba nirangiza ifata amafaranga yabarihuta bwite umugore yaninze asanzwe akodesha mu ibanga rikomeye ndabyumva rwose bakomeze bayibanemo nta no kurabukwa we baba we sha nanjye numiwe pe erega nubwo barihuta nyigizeho umutekamutwe n'injiji rero yahuye n'abahanga b'i Kigali none baramuhangamuye ahubwo ngo uriya mugore ni umubyeyi sha afite n'abana babiri barihuta ibyamuyeho n'ibyo akwiye nawe niyicare yige wa mugani yige pe reka nawe yumva ko umugabo nyamugabo akwiye kubaho rwose umugore amuhaye isomo pe uburyo Imana ibicisha mu nzira nyinshi igahora pe gusa nuko amafaranga yanyu atagarutse nyine agendeye muri iryo gura yo warahebye nta kundi ariko nibura urabonye isomo yararibonye pe
ariko abahemu bari barahuye we nako reka ndeke kumwishima hejuru ahubwo uriya mugore w'umutekamutwe nawe Imana izamuhanuka ariko nawe ntuzi no kugira impuhwe shamuhora cye ahubwo ndagushimira pe kubona arakiza agahinda gakabije ni wowe mbikesha rwose wambaye hafi uranganiriza ungarurira icyizere cy'ubuzima eregura inshuti yanjye magara ntabwo nari kugusiga mu gahinda wenyine umva kwiyakira burundu bizangora pe sha mba nenda kwiyakira ariko iyo ngiye guhembwa nkabona nakiriye agashara k'urusenda kubera inguzanyo natse nkayihonga barihuta ngo tuzabane ndasubirirwa pe ihangane ni ukuri inshuti yanjye mva i Kigali nk'ubu mpita nza guhindura serire gusa natunguwe no gusanga umwana n'umukozi bari basigaye hano bona nabo bagiye cyambeshye ngo Keza ni uwamubyara wacu muze ubona amenye ukuri yewe nakumira gusa mbega umutekamutwe kuko yakuguranye inzu mu mafaranga yawe urabyemera uriya mugore sha ubwo namutanze mu nzu reka mfunga here hanze iyi nzu ni iyanjye ndabivuze ni iyanjye iyi nzu se shawe ni iyawe gute kandi ntaraguze nawe aca muze aca garukira aho ngaho nawe sinarinzi ko uri umugome rwose umuhemu gusa nicyo wampamagariye se wampamagariye kunuka reka nisubire rero niba ari oya da have wisubirayo rwose nagutumije ngo ugere hano ngire inama none se ko biboneye ko umugore wawe yari umugore w'undi mugabo akaba yarafatanije we n'umugabo we bakagutuburira uragira ngo mbikore wiki yewe natunguwe no gusanga nta kenkeri yo mu gakirira b'ijuru yambwiraga ko ari atariye ahira umusore bakuranaga mbeshya ngo ni umukozi we nsanga rwose ni umugabo we yasanze ari umugabo we sha bosi nyiri kenkeri yahageze aranyomoza numva ndumiwe mbuze aho nkwira yamaye kuki utashishoje ubundi se amafaranga uyamuha mwarandikiranye cyangwa oya da urumva se nari kwandikiranwa n'umugore wanjye gusa mpangayikishijwe cyane na miliyoni 30 zanjye natse ntuza uriya rufuku utanga rambere muze nashingize kenkeri yanjye ubeje araje iteze buryo wagiye no muri banki rambere aho buranasaze rwose sinkubeshye umva nakubundi biranahindutse muze ni wagurishije abijuriye inzu uyimugurisha mu ibanga rero mfasha nyigumane kuko niyo irimo izo miliyoni 60 ariko byumvikane vuga gake w'inkanga ngewe nta kosa mfite rero kuki wayimugurishije mu ibanga n'umugore wawe ngewe nka nyine inzu nari mfite uburenganzira bwo kugurisha inzu yanjye ushaka uranyumva ahubwo nkugira inama yihese wowe shaka ibimenyetso nyine ugaragaze ko yayiguhuguje ujye kumureka urumva kumureka kandi wibuke ko mu rukiko hatsinda ufite ibimenyetso nako rwose singutegeka ndakwinginze mfasha muze ubuze kuko amafaranga namuhaye ku cyizere ubu urabona mfite ikihe kimenyetso kuko nyine kubera gukunda iby'ubusa wikururiye ikishi mbese uwo mugore ari hehe namusize i Kigali hamwe n'umugabo we na bosi barimo guserera ngewe cyahise kinza mu mutwe ni ukuza hano mu nzu iwanjye ngo mbatangemo ubundi ndwane n'umugore kugira ngo atibeshye akayinjiramo ubu nayikabye jyana nawe uri umuhemu umuhemu iki se ubuhemu numvise wakoreye umukobwa mwakundanaga na mucuti wawe Muvunyi nibwo bukugarutse aho nimunyumvira ntimunyumvira ntunarira ko mufatanyije urarakara se urantwara iki ko nawe uri umuhemu umva icyo nzi ni uko iyi nzu yaguzwe mu mafaranga yanjye uriya mugore ntiyayitwara ibyo simbi nako nimanze niziramuka zijemo uzemeze ko ari yanjye urumva muze ntuzemere kuko ari yabijuru arewe ngebyo nabyemeza mpereye uhereye yewe naguze nawe wowe uzamure icyo ugaragaze ko yaguhemukiye nawe ngewe uretse gato yarukoze iriya mutiza hano ndabona ari wizanye reka nze duhangane urumva ntayinjiramo rwose umva se nkubwire yekize ngewe reka nkurimo akanjye karenge uragenda ujya he mwitabaza ubuyobozi utsindira inzu bayimuhe ntayinjiramo ndumva ari birebire pe kererwa boshye ubwo se rurajya hano se habaye iki wa mugore we komera musone barihuta usanga arimo kuvuga ko amafaranga waguze iyi nzu ari amafaranga ye wamuhuguje ntayo yamuhuguje ngo namuhuguje uvuze ngo iki bariho ngo ngiye ngo naguhuguje umva
barakubeshya n'ikindi gihe ubimenye ubisobanukirwe amafaranga musaza wanjye wo mu Faransa yanyoherereje ngo ngure iyi nzu nayanjye bwite abayinjije gafifi barihuta gute mfite n'ibyangombwa by'inzu we wanyaba we wamutubuzi wari wowe jije gafifi ni wowe umva icyo nzi cyo ntushobora kwinjira muri iyi nzu wandayawe ahubwo si bini biki ubundi wemeye ko tubana kandi ubizi neza ko ufite undi mugabo n'abana gute uwe mugabo sera abana bo ndabafite ariko umugabo we ntawe ngo nta mugabo ufite wandayewe kandi naramwibone mfite kandi ukunsa ukuntu rwose umwana muri uru rugo n'umukozi wo kumurera rukambeshya gusa uko kareba umva wimimbira njyewe naje ikigaragara kiri ibintu byose wari warabipanze ariko ni hahari n'amafaranga nyine ubuzima bwanjye kugira ngo ngweze miliyoni 60 nakukumbye konti zanjye zose ntangamo ingwate mu kekaro yanjye muri banki Rambere iyi nzu rero ntuyinjiramo niyanjye urumva ese wamureke mbabwire mureke barihuta reka abahanga bakwemeze nawe wari ahugurisha nawe nakwemeza nawe nakwemeza ujya kuzana ubuyobozi muticana ndabona byakaze rwose mureke mbaze nzane ubuyobozi ngo bayabazi ubuyobozi muticana peti ndagira ngo mumenyeshe yuko ndi buyinjiremo kuki ni kabiri gatatu akundi reka nkubaze ikibazo kimwe wabonaga wowe ndusha ubwenge imyaka 8 yose nkurusha si ubusa waka utangiye kwita umwana wikangata kurinde namaze ni icyecuru kikurusha ubwenge ubu mutima namuhoye iki koko narakwiyikiye ngo ufite ufaranga none umupagasi w'abakire wajyaga nutwo nari mfite waradukukumbye ngurana inzu tubana amakoko ndumva nakwiruka ku musozi we wakerewe kereka ahubwo noneho utangiye gusara aka kanya tangira wiruka ahubwo utore n'amashashi ubu sura yakuraye ko bayaciye ahubwo uratora buri mpapuro na zandiro umva shu iyi nzu ni iyanjye si yawe mfite n'icyangombwa cy'ubutaka cyanditse mu mazina yanjye we ngufite wiki ntabwo byakunda miliyoni zanjye zose ukazitwara gutyo gusa umva nahinduye serire ubu uri inyuma y'urugi nta nzu winjiramo abana murasetsa gasaka shegukamo umva ndayinjizwamo n'ubuyobozi k'impapuro se naguriyeho inzu nzifite n'uwo nayiguze nawe akaba ahari ahari sakumariye shura urubanza n'uruca abana biguma kumena umutwe no kunsakuriza ariko mbega umunaniro mfasheri karame uyu munsi kuri site twubakagaho twagize akazi kenshi kweri shasheri utashye unaniwe pe ivugwa se ahubwo reka ngukuremo inkweto izaho iki kirenge akira nkorera kanshaka n'utuzi dushyushye maze wowe uruhuka akira ugakuramo nangara ariko mbega ukuntu ufite umugore mwiza umva sheri mbere narisigaga nkisanga none ubu usigaye ngusanga disi mbega ukuntu ugira keya erega sheri kuko itaho n'inshingano zawe ahubwo reka njye kugushyiriza amazi urazi reka se ahubwo reka se dusukiremo vava ahubwo mubarire urakoze uzi inkuru we mfite ikagira inkuru rero kandi sinzaniye izaye umva ibyo birarangiye rero hari inkuru igezweho uretse yabarihuta umva noneho singiye kukubeshya arangaye pe mu rubanza yatsinzwe cyane pe yatsinzwe rwose ngo rwari uruca abana umuvandimwe ngo yabuze ibimenyetso byerekana ko amafaranga umugore yaguze inzu ari we wayamuhaye umuhemu gusa reka yumve ni uko guseka uwaburaniwe akabura epfo na ruguru atari ubupfura wumva ariko yewe nkubwire n'ibindi ahubwo hari ibirenze byose kandi sase ngo nayakenkayuriye umugabo witwa Rufuku utanga amafaranga ya Rambere yayegukanye kandi se kenkayuriye ibigendeye mite sheri muhorakeye we ntubyumva ibintu bya banki Rambere we ntuzi uko bikora
ingenzi gusa nyine ko umuntu akuguriza amafaranga ukazamwungukira inyungu z'ikirenga. Urumva nyine nkurikije ibyo abantu bajujuraga ku ruhande ngo barihuta ajya guha umugore we w'umutekamutwe amafaranga ngo byabaye ngombwa ko afata n'amafaranga muri ba nyirambere kugira ngo nyine umugore amugurire imari ishyushye mu Bushinwa. Ariko imari ishyushye izakora ku bantu pe. Urabivuga urabizi. Urumva nyine ngo Rufuku yamuhaye miliyoni ze 30. Yego nyagasani. Ubundi bandikirana ko baguze kenkabiri yose. Mana we. Urabyumva neza? Ariko nyine ko ari ukujijisha kuko ngo niko nyine batanga ingwate muri ba nyirambere. Ese burya nyine ngo iyo utubahirije amasezerano mu gihe cyagenwe nyiri kuguha amafaranga azana impapuro zerekana ko mwaguze agatwara umutungo wawe. Mana we. Uko nguko rero byagenze kuri barihuta. Ubwo nyine igihe cyo kwishyura Rufuku cyararenze none kenkabiri yayegukanye. Umva rwose ndakubwiye ngo nuko byagenze. Mbega abajura ariko se ayo manyanga koko abantu bazi guhiga ifaranga we. Mbivugwa saho isi nubwo yaduhemukiye ndumva babaje. Sha umusabira akazi kwa bosi wawe. Naga kamusabiye. Ariko ngo yataye umutwe burundu ngo arimo gutora amashashi. Akasani we wamubonye? Oya n'abantu bamubonye babimbwiye ngo barihuta yamaze gutsinda urubanza ajya kuri kenkayori nayo ngo asanga Rufuku yayifashe bugwate. Asubiye mu rugo nanone asanga umugore inzu yamaze kuyihabwa n'amategeko. Yari yarigize bambara ahinduwe na serire ngo ntazayivamo. Ibyo si byo kwigira rutari imbere y'amategeko birakora. Umva nyuma y'urubanza umugore yahise azana umugabo n'abana inzu barayitaha. Yego nyagasani. Ako kanya rero ngo barihuta ibyamubayeho byamunaniye kubyakira ahita yiruka ku musozi. Ayi wewe kuko barihuta asajijwe n'iby'isi. Nuko bigenze nakundi. Reka sheri kankujyanira amazi ndabona yanashyushye. Wamugane. Twaguma muri ibi ngibi ukagenda gutwirira. Reka nanjye ndebe akayisume hano nzajya gukara. Ariko rero Jean ni umugabo w'amahirwe cyane pe. Nahiriwe no kugira umugore w'ikimero ciza nk'icyo cyawe. Ufite ikimero cyinshi none dore ugiye kuzankiza da. Kandi kuzankiza ntavunitse. Ni ukuri wowe uzi gukoresha ubwiza bwawe tugakira. Ndebera nk'iyi nzu y'urutare wadutuje mushana. Reka rwose twibanire mu mudendezo mu mutekano kandi guzira agakidobye. N'inkuba n'iy'imvura biri kudundadunda ntacyo byadutwara. Reka twidamarire sheri. Cyane kwiye umushinga nawe ushyize mu bikorwa neza ra. Biragaragara. Udufaranga twe twose naradukukumbye. Ubundi ntuguramo inzu kandi tuyibanamo nta no kurabuka. Yemwe ariko rero ntaho yari kuzapfa kurabukwa. Guteze bice mu zihe nzira. Reka yahuye n'umuhanga. Ubu nubwo twatungwa n'amazi cyangwa ubusa ariko turi mu nzu yacu sheri. Ako iyacu icyo twaharaniye tukigezeho ahubwo duserebure sheri. Tubigenze duteze ubwo kandi banzu nsome ego kumara isi n'ijuru. Wibijaniye mu matama bigarura aha ku munwa ngaho shifana utunwa neza. Gakunda rero twabobeye. Yewe ahubwo ndikumva ari uguzatumira bari abajyama bacu twasize i Kigali tugasereburana nabo kabisa. Rega inzu ni umutungo gubaga gukomeye cyane. Ni umutekano gusesuye kandi gukaba n'iterambere ry'umuntu. Inzu yawe buriya ni ugutengamara ugatuza no guhangayika ukundi. Ubu intugunda y'ikode ya buri kwezi yo gukodesha mana. Iso nk'ubu uri kumva imvura igiye kukubanza iri bwica abantu none ni nyinshi pe. Koko mana y'isi n'ijuru inkuba ze zikagukanga. Reka buriya n'uje urakangwa n'inkuba. Buriya ngo inkuba iyo umuntu ayumvishije mu matwi ge ngo buriya ntaho
ikimwicaga kibaga arico abonye cyangwa se wenda yumvishe kubera ko ngo umurabyo gubaga gwamaze gukubita hakiri kare kandi ngo umurabyo ni urumuri buriya murabyo nibwo gwicaga abantu naho urusaku no guhinda byo ntaho byicaga ubwo rero kubyumva baretse tujanirane kubyumva ni ukuvuga ngo wowe muri wowe ubaga umaze kumva umurabyo nibwo gubaga gusadutse kuriya rero gwakicisha umuntu ariko ubyo bibaga muri siyansi weho ihambaye cyane naho wakumva ukuntu urumuri rwihutaga cyane kurusha ijwi bibaga mu masiyansi ubwo rero izo nkuba n'ibiki byose birarinda muri abantu batagiraga amazu twese ubwo twaba turi kwikanga iki ko tudatuye mu manegeka nk'agayambwa ngo ntibibaga biri kwihuta bibaga biri kunyaruka yari husa byari bihumye none yacakiwe n'amakaburo ahubwo aba ari we yicina muhitane mugenzi uko ushaka kiwe cyahise gita umutwe noneho burundu ntaho gifiteho kuba ubu kibereraga mu mihanda nubwo urwa kirazenguruka mu mihana coga hamwe n'ibisazi nikigenda nk'amahembe y'imbwa n'undi naragitsinze nta n'icyo kikimaze ahubwo iyi mvura igifashije yagitsinda muri iyo mihanda n'imihanda cyangwa izo nkuba zikacyanura n'ubundi kiraba kitariho abanyamahanga kizanadutesha umutwe ahubwo ariko ni nabyo ashobora kutwima amahoro kuko uriya mugabo twaramuhemukiye cyane pe umva tumureka ahubwo twigire mu buriri twipfumbatanire shari sibyo haranakonje n'akavura kagiye kugwa dore n'abana bamaze kuryama disi yesu we ariko ubuze akantu ko gusinzira yemwe numva utuntu tunzamutse mukunda reka ngo ususurutse nkurinde umususu kandi urabikwiye cyane rwose uri uwanje nanjye nkaba uwawe gusa ubu koko mani ishobora byose ubu nk'ubu ikintu cyane kiri gukomanga muri aya masaha abantu bagiye no kwiruhukira noneho kirimo gukomanga ku nzu yacu naguze ibigori birimo kurya neza aho karire ntaho yibagiwe gukinga urugi rw'igipangura yemwe rubanda mwese ni mwihane mwihane batware musukuye mu mitima ngwiki ko ndi kumva umuntu uri kubwiriza ni ukuri kw'imana ngenda agarutse nagarutse ni yesu uretse gato ni yesu ndabivuze ni mwihane nimusize utunuga turi mu mitima yanyu wabona ibibanza byiza cyane mwubaka amazu meza akomeye nk'urutare ayiwe kwiruka ku by'isi n'umuyaga nyagasani we franco ndabivuze ndi yesu tabara ni rwaba rihuta uje kudusariraho noneho uzi ko ari we abijuma yemwe ni mwihane barihuta si ubu koko noneho mana yemwe ni mwihane apu reka nje kugikingurira nkirukane mwihane kikugira umuntu ngo kije gukora iki ubundi si ubu koko noneho aje hano gukora iki umva va hano we gukubite gukubite kabure ngukuremo ago makaburo wagiporoporo ariko ntimushobora no gukingurira umugira neza wizanye genda se va hano nyine wagisaze va hano cyangwa tugukubite se nyine umva reka nzane kabure mu nzu reka nzane kabure gikubita iki kintu gihabye kandi ubu ningikubita abantu bari kunsakuriza gikubite wenda kiraba kizima iwe sinera mani inzu yanjye yubatse ku rutare imvura iraguye kiyo hano urabana kiyo bajya kuryama yewe ngenje kugama imvura gusa nta kintu kandi murabizi aha niho naho zemba simubizi umunsi w'imperuka yesu azababwira ati hoshi genda hari inshonje nimwamfungurira nambaye ubusa nimwanyambika nararaga hanze nimwancumbikira mwabagome mwe azabahambira urusyo ku dukanu ajugunye mu nyenga y'umuriro
ukakumanga muporomoka ngo akose sheri wagikubise wagikubise ugende tabuka bivuze ngo gende vana hajya muri barihuta warihuta ubyara ibihumye wihuta nk'uwayobye none uje gusanagurikira hano genda waruru dore n'imvura iriyongere iyi mvura ara reka tube twugamye ku rubaraza sheri va mu mvura wiyizire hano utaza kurwara ngwino sheri mwihane ariko se kuko nini mwareka ngo nugame no mu nzu yanjye niyubakiye ngewe nubatse inzu sha upfa hano tumuka se shani reka mbanze nyirukanga nigeze ku inzu se wayubatse he waruru kigeze se yewe nako naye nubatse da ngewe wari wuta wumisi nubaka inzu nziza cyane mu mutima wanjye urumva fondasiyo po nkingi zangorewe kuta ibintu by'amatafari ya danje ibishahuro igisenge irahure inzu iruzuye muze dutahe inzu yanjye niya danje nimuze dutahe inzu yanjye mwebwe noneho nahita mbinjiza mukava muri ibyo bizu byanyu binanyagirwa nakumiro ngewe muze mugamishe nta mutima mubi inzu yanjye niri abijo mugamishe cyarasaze neza nta nubwo giteraga amahane dore kiragiye byaragoranye koko ubu data we ubwo waragishajije neza ntabwo ari nyiramusaje niwe cyangwa nibyo kiri kuyikora ntabwo wabyigira ese ubundi ukumva kidafitemo akantu k'ubwenge ukuntu yubatse kuru iyo nzu yanyu se ko yubatse hanze yabuze amagambo ariko muramwaye iyo nzu yanyu mwaya ntitanyagirwa iranyagirwa n'igarami yewe reka njye sinzongera kurwanira izo nzu zanyu zubatse hanze ku gasi ko ku isi ubu inzu yanjye nayubatse mu mutima wanjye byose ni mu mutima no mu mutwe sheri funga hariya turasoza yubatse ku rutare reka dufunge igipangu urutare rukomeye wagenda vanga ese ngo genda vanga bandurira ariko sheri hejuru y'inzu hari igiti kiri guhuhwa n'umuyaga kigakaka cyane sheri wikita ngo unatwigire mu nzu ntuzinda no kwikumburiye ko ipata ritari kuja mura sheri reka mbanze mfunga umuryango neza gihera inyuma y'igipangu ikigenda kirenda ukubona urugi ruri kugorana na mukuru shangwe no wikwinyagiza kandi dufite inzu ako buri ubwenge bwahise bujya hewe yewe nta kenge habe namba ibintu byararangiye neza cyakora yewe ntaho nzi cyangwa hari ibintu biri kuruvugiramo ngo niyi nzu tubagamo ngo yubatse hanze none se yari kugira ngo bafate inzu bayubake mu nzu bashari wibyitaho reka dukinge rwose mbega imbeho mbega imvura we iyi mvura irimo n'umuyaga mwinshi noneho imvura igiye kurukubita urwica twe twipfumbataniye mu nzu mana we iyo umuntu ari mu nzu afite umutekano rwose ariko icyo giti reka twigire mu buriri nk'ipfumbatire sheri wanjye sheri wikwita ku biri hanze ariko icyaduhangayikisha cyonyine ni icyatwinjirana ubu rero dushake dutuze kabisa rwaba rihuta se twarukingiranye inyuma y'igipangu ahubwo ni ukujya duhora dufunze neza ubu nizere ko ahubwo ibisazi byamuvuyemo niyongera akibesha nzamukubita bishiremo burundu kuko nje buriya iyo ngize umujinya mbaga nagugize kandi umujinya gwanje gubaga gwimeneye nkaho wagira ngo ni irangi ry'umukara bana we kuya we ayiwe ijuru turinde mu gihe mana we yatangitiwe kandi nabivuze wangu we shari agaragara shari bana we
abana babiri rwose umugore ni abanyamavugo ariko ni iby'isi gusa koko akora imana irakoze kurakora abana iyi nzu rwose ni hano bakwiye yaba iby'isi koko ni ubusute iki koko abonera ukuntu arimo kwiyesa inzu yanjye mwana we kuri hangare inzu yanjye mwana we icya mbere ni ubuzima madamu kuko bagukuye mu nzu wowe n'abana bawe muri bazima rwose inzu ni ibishabu rwose mada ihangane rwose komera nyabuneka abagabo nimudufasha kuducika ariko rwose ukabyara ndakura ariko ni mu nda ufashe rwose ashaka kuducika iyo mu nda akanyipfira ugasigaho abana bawe umugabo wanjye we Franco usigaranye abana kuri hangare Franco aransize Franco arapfuye Franco nsize koko we inzu uraguze mu mafaranga nawuguje mana we nayiguze mu muryango wanjye ture mugira umutekano n'umudendezo none nindimbuye ubusa abana banjye bazambabarira ko abishu ihangane rwose ihangane rwose wagize amahirwe abana bawe bararokoka rwose tuzi icya mbere n'ubuzima ubuze kuba bimbariye iki nari kumwe na Franco wanjye ubuzima burakomeza rwose Franco aransize ntabwo bishoboka Franco we ntabwo bishoboka yo bari butaraturogeshije bari butubiyagiye no mu bapfumu mana we amafaranga bari butamuze ariko bavandi rwose reka tumujyane kwa muganga afite ihungabana rwose n'umubiri wa Franco turi uko wagera kwa muganga bawuciye mu buruhukiro ahubwo rwose ndabona namusonera nawe watugezeho rwose reka tumushyire mu modoka sibyo mwiriwe munyihangane rwose natinze gutabara nabimenye ariko kuva mu rugo kugera hano rwose harimo akagenda urugendo rwo rurimo pe nahamagaye n'imbangukiragutabarira mu kanya irabigeze ahangaha nayihamagaye mu kanya irabije rwose twahajimije pe urabona ko twayifatiranye rwose yahiye uruhande rumwe gusa nta wundi muntu waburira ubuzima n'umugabo gusa yego rwose umugore uramubona nguyu abana n'umukozi nabo ni bazima ababyeyi babatwaye ariko rwose ibiki nabibonye ko bizateza ibibazo uyu mugore akimara kugura iyi nzu nawe naramubwiye ngo abiteme rwose twararangaye pe yewe ibyo ni ibyashatse kubaho buriya ikiribeho nawe wagihongera niyo wagira nuko ntiyumva ihoni yubatse kuri roho ndebera barihuta dore wa mugore we yanzi yubatse hanze koko yewe nukuri n'izindi nzu zubatse hanze uretse yanjye yubatse ku mutima n'itazahirimo izi yubatse kuri roho tuyange amuherika muheze yubatse kuri roho iby'isi birasaza pe aho ni mu ndebere barihuta ukuntu yahindutse dore by'isi yarasaze ariko iyi si nta nyiturano rwose ne byaratongoye barihuta rwose mbabarira ndakwinjiye barihuta bagusize mbabarira nabakuye mu kintu kugusha amafaranga mbabarira ndakwinjiye barihuta we amafaranga nayo wayihaye amafaranga nayafite mu mutwe no ku mutima no muri roho barihuta ko mu ndeho umutwe mfite inoti za 5 iza 2 ibintu by'idolari n'ibiyero
mfite ibipawundi njyewe inshuti yanjye ntizayibagirwa byararangiye uzi ko nta garuriro rwose byararangiye sinzi ko bazabona n'abavuzi byararangiye rwose pe amafaranga naguzinze narayaguhuguje pe none nubwo yayikana senyuka uruhande rumwe inzu yawe ndayigusubira bari wambabariye ko zubatse hanze zisenywa n'imiyaga bari wambabariye kuzubaka ukundi yemwe abarishe n'abaremerewe nimusange n'abaruhura haranditswe ngo byose ni ubusa nyamara isi itari ubusa n'iki n'inzu yo mu mutwe bari wambabariye ko wambabariye ko kitari ubusa narakimenye inzu yanjye yubatse nimundebere n'isuku n'ibyisi ari ubusa koko nshaka gukora ki nanjye nkwiye kwiyakira za miliyoni 5 barihuta yankuguje ni ubusa pe ubibonye se burya ko kuby'ubusa bigenda nk'umuyaga ni ubusa nyine harimo isomo aya magambo turimo kwitaho umurwayi wo mu mutwe burya gukira si ukugira ibya mirenge kitari ubusa arimo kuvuga ntibigaragaye ni ugutunga ugakira ukureshya biragaragaye kandi bikakunyura rwose ukirinda guhemuka maze ukitungira amahoro yo mu mutima ibyo uvuga ni ukuri byarimo kuvuga rwose ni ukuri oya ibyo uvuga nibyo rwose erega ubukire si amazu n'amafaranga gusa nitwibuke kubaka n'umutima mwiza bityo neza urukundo n'umurava n'indi migenzo myiza igize ubumuntu nabyo biturange murumva neza kandi ibyo ntibibora urapfa bikanaguherekeza ariko dore inzu zo ziranasenyuka zirasenyuka rwose cyakoze byo ni ukuri muvuze ukuri pe ngani mu munyingingiro basafatiye inzu nta mahoro nazayigiriramo kandi yigendeye rero uramutangirira rega iby'isi ngaho nimundebereye inzu narubatse ukuntu bayirwaniraga bose bayanze ahubwo bakaba bishakira amahoro naka abantu bakomeretse imitima ari barihuta reka tumukurikire nayo tumuzane bombi tubajyane kwa muganga muri uyu mukino na za nzu zubatse hanze wanditswe na Niyoneze Fiacre mwumvisemo barihuta mwakinira na Ndayambaje Jimmy abijuru mwakinira na Munyana Analisa Muvunyi mwakinira na Twagirayezu Evariste Muhorakeye mwakinira na Mukeshimana Jeannette Mutima mwakinira na Irasubiza Mucyo Ernestine Franco mwakinira na Sabimana Eric Musonera mwakinira na Katarebe Jerome Ketia mwakinira n'uwihanganye Teta Nasra Karire mwakinira na Maria Oliva naho Ruferedi mwamukirana n'itegeka Graciane umutoza w'abakinnyi akaba afasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel mugira ijoro ryiza.